ye kubw'ibyo rero nk'uko twababwiye iyo dusoje ikiganiro cyacu ushobora kutubaza ikibazo kugira ngo dufite umutumirwa na buri aha ngaha wenda yatubaza ikibazo ahantu yagize ikibazo akatubwira kugira ngo tumwungane. Murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Kanyesu Nshimiye. Rero nakurikiranye ikiganiro cyanyu, numva ari ikiganiro cyiza cyane kinejeje kuko abantu benshi bagiye bahura n'ikibazo kijyanye n'imyororokere, akabyara abahungu cyangwa se akabyara abakobwa ariko yumva yagombye kubyara ibitsina byombi, ariko igihe cyose yabyaye akabyara umuhungu cyangwa se akabyara igitsina kimwe. Rero hagati hariya umugore cyane cyane akaharenganira umugabo akavuga ati ugiye guca umuryango uhereye none rwose n'igihe n'uruhembo ntarubone. Umugabo akavuga ati kubera uhora ubyara abakobwa guhera ubu nta no kuguhemba wawe ntacyo maze rwose. Kandi nzi ko uruhande runini umugabo ari we ugomba gutera intanga y'umuhungu cyangwa se iy'umukobwa. Rero hakabaho n'abandi nagiye mbona umuntu akabyara abakobwa 4 ku mwana wa gatanu akabyara umuhungu. Rero hagati hariya nkasanga ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo byoroshye. Urumva niba abyaye abana 4 b'abakobwa nyuma yaho ku mwana wa gatanu bakabyara umuhungu, ntabwo hariya bigizemo. Abahore yagizemo n'amahirwe Imana yamugiriye neza isubiza wa mubyeyi wa mugore, kuko burya iyo afite abana kuko yabaga yabyaye abakobwa, iyo abyaye umuhungu n'umugabo arishima. None ikibazo ni ikibazo rero, ikibazo ngiyewe nagize, umuntu koko yakora ate kugira ngo azabyare umuhungu n'umukobwa ye kubyara igitsina kimwe? Mwatubwiye rero ko umuntu agomba hari amabwiriza umuntu agomba kubahiriza kugira ngo azabyare umuhungu. None ko harimo kwirinda, none kandi kwirinda ko bidashobora benshi, ko bishobora bake, kandi nkumva ari ibintu bisaba kuganirwaho n'umugabo n'umugore. Avuga ati uyu munsi nagiye mu mihango, uhereye none kugeza kuri iki n'iki nibwo tuzahura kugira ngo tubyare umuhungu. Ubwo ni umugore niwe ugomba kuba afite kubyara wa muhungu niba yarakurikiye za nama, niba atarazi noneho akabibwira umugabo. Niba rero umugabo atari kubyumva akihuta, n'ubundi bazakomeza babyare wa mukobwa. None icyo rero nabonye kitoroshye ni ukubanza bakajya inama niba bashaka kubyara wa muhungu, sibyo? Batagira inama rero n'ubundi bazakomeza babyare cya gitsina. Rero muratwagurira ku buryo mudufasha kugira ngo, kuko tuzi ko hari benshi babyaye abakobwa bashaka ko babyara n'abahungu, abandi babyara abahungu bashaka no ko babyaramo n'agakobwa cyangwa se umukobwa, nawe kubyita agakobwa ni abakobwa. Rero ikiganiro ni cyiza, dukurikije inama mwatanze n'imiti tukwiriye gukoresha, ndagira ngo twese twiyumviraga koko nk'uko mwabivuze, mwarasomye mubona ko ibyo mwasomye ko bishyizwe mu bikorwa ko twabyara ibitsina byombi, ariko bidashyizwe mu bikorwa ntabwo bishoboka. Rero narebye nsanga ikibanza mu kubaha inama mwaduhaye. Ntabwo nabwo ngo ni ikibazo, ahubwo inama mwatanze tuzubashye, twabyara wa mukobwa na wa muhungu. Tutazubashye rwose ntacyo twageraho. Rero murakoze. Ndumva rero nawe ni inama
wari ufite ikibazo nicyo kirimo inama, kirimo kuba wumvise mu by'ukuri ni byiza kuba wabajije, kandi mu byo wabajije nabwo harimo igisubizo rero ngira ngo wamaze kubonamo ni uko icya mbere ari ukwirinda, icya kabiri ni ugukurikiza amabwiriza agenga ubuzima. Iyo utegetswe rero na ryarari ntabwo ibyo wagombye kugeraho ubigeraho. Icya mbere ni ugutsinda irari. Icya kabiri, hari icyo wavuze ngo ushobora kubyara abahungu abakobwa, umwana wa gatanu ukabyara ugahindura. Nibyo bya bindi twavuze ngo ushobora guhindura. Burya hari ibyo ibiribwa twavuze byuba wariye byari byarabuze mu mubiri, bigatuma noneho we wivura muri bya biribwa utazi ko wivuye wabiriye twavuze. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona urahinduye. Ikindi rero ushobora kudahindura bitewe na za nama utashyize hehe mu bikorwa.